Mwiriwe neza abakunzi inshuti aba Deep Secret TV. Aha rero ino wa mwanya dukunze kubagenera, wa mwanya dukunze kugaruka tujyira tuti ntabwo turi gutera urwenya, ahubwo turi kureba ibyahindura ubuzima bwa muntu. Aha ndizera ko rero aho muri hose mumeze neza, yaba abadukurikira mu Rwanda cyangwa se ku mugabane w'Iburayi cyangwa ku mugabane wa Amerika ndetse no mu mugabane wa Aziya ndetse no mu bihugu by'abaturanyi, mwese turabasuje kandi turizera ko aho muri hose mumeze neza. Turabifuriza umugisha, ishya n'ihirwe muri byose, nubwo kenshi hari igihe abantu duhura n'ibintu by'ibigeragezo bimeze twubahiriza ubuzima busa nk'aho butubwira. Nibyo koko hano turafite umubyeyi ni pasteur Deborah, n'umwe mu babyeyi barimo guhindura imitima ya benshi, n'umwe mu babyeyi bafite amagambo cyangwa se bakoresha amagambo akomeye ariko y'ukuri. Nawe aragira ati rero nubwo uyu munsi ushobora kubona ameze neza ariko ubuzima bwigeze bumurira ndetse bigeze bamukaranga akugira hahantu hashya akamera nk'ibyo atari ko baramuhekenya bagera ahantu bagerageza guhekenya atari ko bimeze nk'ibi rikomeye rimeze neza bashobora kubihekenya ariko bigira aho birenga. Nawe rero aho uri hose ubuzima uyu munsi ushobora kuba bukubihiye, ukashobora kuba ubona uhura n'ibibazo byinshi, ukabona bigukaranga ndetse ubona bigutesha umutwe, ariko umunsi umwe bizagira bigende neza kandi urusheho kugubwa neza muri byose. Reka rero tubasangize amwe mu magambo ye akomeye yaje kugarukaho kuri uyu munsi ubwo yari kuri televiziyo imwe muri za bagenzi bacu. Uziko umugabo agenda umugore akamugira imbwa neza umugabo yakwireba akabona n'imbwa ariko se banza usubize ubwenge urabona uriyo koko. Nkuko twavugaga rero pasteri Deborah urabona ko nawe afite ubuzima bwinshi bukomeye cyangwa se ubuzima bukomeye yanyuzemo, ni ukuvuga ibintu byose biri gukora uyu munsi biba bifite impamvu. Icyo usabwe rero ni ukudacika intege, ntutekereze ko ari wowe wenyine biri kubaho. Gusa hari ikintu nabonye gifasha mu buzima iyo uhura n'ikibazo ujye usa n'ugisanisha na bagenzi bawe, hari igihe uzajya usanga bafite ibibazo biremereye kuruta ibyawe, bikongerera imbaraga yo kwikomeza ndetse n'uguhaguruka ugakomeza ugashakisha aho ubuzima cyangwa se uko buri bwire yabimeze. Ntucike intege, ntimucikwe vuba, ngandaza kujya mbagezaho bimwe mu bibyongerera imbaraga ndetse bimwe mu bibafungurira inzira ku buryo ubwo ari bwo bwose nitubasha guhura. Mbwira abantu n'undi anyumvireho, ndababwira ngo ibuye baritekana n'ibishyimbo bagashyira mu isafuriya bagatogosa bagacanira rigacanirwa koko, urabyumva? Rimwe na rimwe ibishyimbo bigahindura ibara, byahindura ibara n'ibuye naryo risa nka byo, ariko burya hari ahantu ibuye ritarenga wibeshya ukaricekenya. Burya nikorera abantu natwe abantu batugose, buri muntu turi kumwe abantu batugose, nta kindi bareba uretse gushaka kudutogosa, baradutogosa bakadutogosa. Ariko iyo wamenye uwo wakurikiye, iyo wamenye Imana yakuremye, uravuga uti ubwo ari ibuye nanjye ni ibuye, reka abantu gose ariko mu menyo ningeramo ntago mvamo. Ntabwo bari bumire rero nk'uko pasteur abivuga, arabivuga ko nawe yigeze agera igihe cyo kuba yafata umwanzuro wo kwiyahura ndetse agahitamo kwifungira nawe n'umwana we kugira ngo nabo bipfire bitahire kuko babonaga ubuzima burushaho kubabera bubi. Dore ko rero yamazemo na hafi iminsi itatu akaza kuramirwa n'abaturanyi biwe, buriya koko Imana ifite ukuntu ikora. Ntabwo biba byoroshye, nta n'umwe kuri iyi si rero ushobora kukubwira ko ubuzima arimo bumworohe. Hari igihe rero ugeramo kumva ubuzima buranze, ukabona ibibazo byabaye byinshi, kenshi ugafata n'umwanzuro wo kwica urubanza ko ubona nta kintu umaze kuri iyi si uretse kuba wakwipfira cyangwa wakwitahira ugatanga umwanya ukareka kuba ikibazo muri sosiyete cyangwa se muri Rwanda cyangwa mu mbaga nyamwinshi w'abatuyemo. Ntabwo aricyo gisubizo, nubwo uyu munsi bitakoroheye, nubwo uri guhura n'ibibazo bikomeye cyane nk'ibyo, ariko ejo birashoboka ko ubuzima bwawe bwahinduka. Uyu munsi urebye Pasteur Deborah ukuntu asa, ntabwo ushobora kubyizera, ushobora no kugira ngo n'urwenya ari gutera cyangwa se n'ibya bindi by'abubungu arimo aratwika. Hoya, ibyo avuga bishobora kuba ari ukuri kubera ko nawe uzi ubuzima ubayemo. Nawe dusangije ubuzima ubayemo byinshi unyuramo, hari igihe abantu bashobora kwifata nk'urwenya ariko mu by'ukuri ibyo uvuga ari ukuri. Rero turiho kugira ngo twubakanemo imbaraga, twubakanemo ubushobozi uko bishoboka uko ariko kose.
rero ndagira ngo nimba uri kudukurikirana muri aka kanya ubishyigikiye ibitekerezo byacu nyabwo nasangiza ubutumwa nayo byamugirira akamaro kandi umukomeze umusangize kuri yo kumukomeza yo kumwubakamo imbaraga yo kumwongeramo imbaraga umubwiye ati nubwo uyu munsi bitameze neza ariko ejo bizahinduka reka dukomeze ese ntabwo nigeze ngiyewe Debora ntabarwa n'ibintu byinshi umva uko ntaba bantu bantabaye bari uwo mama wafunguye n'umusore baraho umusore ari umupangayo wacu umumama Imana imuhe umugisha yararaho hafi witwa Maratifa abo basore nabo baraje barambwa ati se aho kugira ngo wumve wapfa ahubwo wagihudukorera uko Imana ikora buriya rero nawe uyu munsi nubwo bitakoroheye ukabona hari ubuzima urimo bwakugoye ndetse nturi kubasha no kubona ibyo kukubeshaho humura ejo uyu munsi cyangwa se undi munsi uri imbere hari ibyo uzahura n'umuntu Imana yohereje akakubwira ati nyabuna igihe cyawe ni iki ngiki ngwino nkwereke nkurikira hanyuma ukamukurikira akakwereka inzira ubuzima bwawe bugahinduka why not ikisabwa rero no kudacika intege ndetse ntiwumihebe ndetse ntunahitemo ko wakwiyahura ngo wumve ko ari cyo gisubizo cyakemura ibibazo ufite oya kubaho kwawe hari icyo bivuze ku muntu runaka kubaho kwawe hari umuntu ufite icyo akwigiraho yifuza kubaho nk'ubuzima urimo uyu munsi usubiza amaso inyuma urebe n'imbere uraza gusanga nta muntu n'umwe ubayeho mu buzima busa n'ubwa mugenzi we habe na gato yaba umukire yaba umukene ubuzima bwabo bose babutandukanye reka dukomeze wagiye udukorera noneho tukajya tugira gute undye ntusubire gusaba urumva nawe mbabwiye ikibazo mfite niki rero gituma kenshi umuntu abanza kugera kuri urwo rwego rwo gushaka gupfa nuko ubanza kwishyiramo ko nta muntu wamwumva none wakumva ko nuri bumwumva atari bw'agaciro ibyo ari bwumve niki gituma umuntu abohoka umuntu uri kunkurikira nukumva ko uri bubwire si ngombwa hari igihe umuntu yumva ngo wamubwira ngo nyandagaze agere gute hari situation ugeramo ukemera aho ikugejeje arakoze cyane agira ati rero hari ikintu abantu tujya tugira cyo kumva ko dufite ipfunwe cyangwa se dufite isoni zo kuba hari ikintu tugiye gukora kandi tukibagirwa ku buzima bwatugoye nyabona rwose utegereza kugira aho ubuzima bukugoye ngo wumve wagira n'ipfunwe ryo kuba uri bugirire hari inama nziza atanga agira ati umuntu agusetsa ariko ukabasha kurya n'ikibazo wari ufite kigakemuka bigutwaye iki buri muntu agusetsa ariko ukabasha gutahana igihumbi cyo kuza kurya ubugari bigutwaye iki no kuvuga ikintu nakwita gikabije cyangwa se kigoye cyane no kuba ushobora gusekwa nawe ubwawe bise icyo bita gusekwa nawe ubwawe ni kwa kundi uri busafaring kubera ko wabuze cyagihumbi ibintu ari kugikoreshamo uwanze kugishaka kugira ngo bataguseka ariko noneho inzara itangiye kugusekesha sasa ikagusekesha mu buryo butandukanye kubera ko iri kukurya ugukaseka mu buryo bwo kurira bwo kwicwa n'agahinda kandi utangira kwiyaruga kandi birashoboka ko ushobora no guhaguruka ukagenda ukabona igihumbi handi cyo kurya urugero nimba umusoruzi cyangwa se inkumuzi ishobora kugenda ikikorera agataro igacuruza izo mbuto ikabona igihumbi cyo kurya nimba umusoruzi ushobora kugenda akayikora ubuyede akikorera amasima cyangwa se agaterura amabuye kandi akabona icyo kurya ese wowe ugira ngo ugeze kuri urwo rwego ukabikorera muri wabaho kandi ejo ukabona ugeze ku rwego rutakiri urwo watangiriyeho ikintu kiba gikenewe gusa ni ukudacika intege kandi tukareka kwifungiriza wikumva ko aho uri niba ubona byanze wumve ko ariyo nzira yanyu uyagerageza guhindura aho uri uhindure n'ibyo watekerezaga ko wakora urebe cyane kuri bya bindi utekereza ko bisuzuguritse cyangwa wasuzuguraga kuko akenshi niho haba ashobora kuba arimo n'inzira yawe hari n'igihe Imana ishobora kubikora kuko ikuzi kuba ifitemo kuba uca amazi ibyo bintu ubyita ibyo hasi ariko kuri ikabona ariho uzavana amaramuko cyangwa se akabona ariho hari inzira yawe ugomba kwinjiriramo kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke wibaho rero ufite ibyo uca amazi ahubwo reba ibyo uca amazi cyane kugira ngo harebere kuko aho niho amahirwe yawe ashobora kuba ahishe rero nshuti
bakunzi ba Deep Secret TV anakindi dukeneye gusangira amabanga nkayo atuma bamwe tubasha kwihangana kandi tugakomera mu buzima bugoye tunyuramo bwa buri munsi ariko buri munsi buhoro buhoro bukagenda buhinduka ntucikwe niba utarakora subscribe kanda kuri subscribe aho ngaho ukande no kuri like kandi no kunzogera kugira ngo buri video yacu nshyashya yose igibasha kugeraho kuko ndabihamya neza zanjye gusigira ibintu byinshi byiza by'ingenzi kandi bihindura ubuzima bwawe rero ntubyihererane bisangize n'inshuti kandi usimenyesha ati kuri Deep Secret TV nta kindi bagamije no buryo bwo kugira ngo bahindure ubuzima bwawe ntabwo turaza kuba turi gutera urwenya turaza kuba turi guhindura ubuzima bwawe aribyo twavuga muri rurimi rw'amahanga ngo we are not going to be telling story we're going to be changing lives if you share our video we'll be changing lives too sawa turabakunda imana ikomeze ibarinde kandi ibafungure inzira mu buryo bwose butandukanye turabakunda naho mukana